uwo muntu wakubwiye gutyo abwiriza ubuntu abwiriza neza. Hariho ababwiriza batyo bavuga ngo ibyo njewe nigeze kujana n'umuntu mwivuga butumwa yabarizwaga muri ministeri mbamo ashike kwiduka agura airtime ngo agure airtime bamuheza amafaranga bamugarurira amafaranga menshi kurushayo yatanze. Urumva umunyeduka aribesha ngo abimbwira binganirize ndavuga ati wakoze icyaha subizayo. Arahakana aravuga ngo iki cyaha cyarababariwe. Narababariwe nta cyaha mbarizwamo. Niki cyaha rero nacyo nkoze ni intege nke ariko si cyaha narababariwe rimwe risa rimwe burundu. Ubwo rero inyigisho za Yesu Kristo zishaka kuza no munsi ntabwo aribo baye bavumbura kurusha abandi. Ni ukuvuga ngo hari abantu babwiriza ubuntu neza, ubuntu bw'Imana Yesu Kristo yatugiriye. Barahari babibwiriza neza kabisa, ariko hari n'abandi babibwiriza mu buryo bw'ubuyobe. Umuntu uvuga ngo umuntu amaze kwakira agakiza ngo biba bihagije ni ikinyoma. Umuntu iyo yakiriye agakiza akabyatura nk'uko Bibiliya bivuga ngo nimwatuza iminwa yanyu ko Yesu ari umwami ngo mukabyemera ngo muzaba mukijishwe. Nanabahonya cyane abantu bafite izo nyigisho, n'inyigisho Imana yanga, n'inyigisho ziyobya abantu. Bibiliya zivuga ngo ishano ngo ku muntu uzana igisitaza. Ibisitaza ntibizabura kubaho, ariko ishano ku muntu uzana igisitaza mu nzira y'umukristo. Turabasuhuje inshuti za Munyamahoro TV na Jonathan TV Show. Nkuko mubimenyereye rero n'ubundi ni ibiganiro tuba tuje kubagezaho nk'abakunzi bacu. Mushaka yuko buri gihe twabashimisha mu biganiro byinshi bitandukanye. Nkuko mubibona rero dufite umutumirwa wacu ashobora kuba ari ubwa mbere ageze ku kinyamakuru cya Jonathan TV Show, ariko kandi n'ikinyamakuru kiwe cyitwa Munyamahoro TV Show. Abasanzwe bamukurikirana bashobora kuba bazi icyo kinyamakuru. Rero tunabasaba gukanda subscribe na share ku bantu baba bagiye kureba ikino kiganiro bwa mbere cyangwa baba bagiye gukurikirana ano mateleviziyo yombi kugira ngo tubashe kuzamurana. Hari umuntu wigeze kumbwira ngo gukanda subscribe uko atari ifaranga cyangwa n'ibindi, kubera iki abantu badakanda subscribe. Rero abantu nyamuneka turabasaba subscribe, ni inkunga ikomeye cyane kandi gukurikirana ibiganiro byacu ni byiza. Tubasaba kuzakurikirana kino kiganiro gitangiye kugeza kirangiye kuko harimo inyigisho nziza. Umutumirwa wacu rero n'ubundi agiye kutwibwira cyangwa kwibwira abatamuzi. Reka twibwira, atangira twibwira tumenye ninde ni muntu ki. Karibu. Murakoze, Imana ibamugisha. Yego. Jewe ndi Munyamahoro Patrick. Kuko babizi abamaze iminsi bakurikirana Munyamahoro TV baranzi. Wenda hari aba TV Jonathan TV Show nibo batakuzi, nibo batanzi. Ariko rero ndi umuvuga butumwa ubikunda kandi ubikorana umwete. Yego. Wenda nk'abatakuzi bo kuri Jonathan TV Show cyane abandi wenda ari na benshi batakuzi, wababwira ngo uri umuvuga butumwa wabigize umwuga. Wenda bamwe bashobora kuba batarakubona nko mu masengero ubwiriza. Ukorera hehe umurimo w'Imana? Okay, urakoze cyane. Ndi umuvuga butumwa ubarizwa mu itorero rya Kristo ku isi, paruwase ya Junction. Yes. Ndi umuvuga butumwa ubikora apana ubyitwa. Hari abavuga butumwa benshi bagenda mu ikanisa bare umuntu umaze gukura cyangwa se umugabo uri aho udafite ikindi akora bakamwita umuvuga butumwa, ariko nje ndi umuvuga butumwa ubikora mu makanisa menshi ya Nairobi, ayabene wacu n'ay'abanyakenya n'ayagezemo menshi. Ese umuntu ashobora gukora iryo vuga butumwa atarasengewe? Cyane cyane. Je ubona aha ngaha ndi umuvuga butumwa sindasengerwa, ariko ndi umuvuga butumwa ndabwiriza amamodoka, ndabwiriza ku mihanda. Kuba ntarasengerwa ntaco bingabanyaho. Yego. Umuntu yokora ivuga butumwa rero atarasengerwa. Ndibaza ko iryo kanisa
ni riyobowe n'umushumba n'intezi ryayo Apotre Nteziryayo umushumba wacu dukunda cyane. Yes. Yeah. Aha. Rero tukaba tugiye rero kuganira hejuru y'ibintu bijyanye na gospel cyangwa se ijambo ry'Imana. Nkuko yababwiye mwumvishe ko ari umuvugabutumwa. Ivugabutumwa cyane wibandaho nirihe? Okay. Nibanda kwivugabutumwa rimwe ry'umwana. Kubera ko urabona muri no minsi hajemo ibintu byinshi ivugabutumwa ritandukanye, hari abo bita ngo tuvuga ngo abanyabuntu, abandi ngo nababwiriza nyine ngo ubutumwa nyine busanzwe, ariko tubwira itandukaniro kubera ko ni ibintu bijijishije benshi. Eske twakwemera irihe vugabutumwa? Urakoze cyane kubaza ico kibazo, ni ciza, ni kibazo ciza cyane kuko nari nkubwiye njewe nigisha abana b'umuryango n'abana b'itorero. Umuntu wakijijwe uyu munsi n'umwana w'itorero, pasteri agomba kwitaho amasaha 28 kimwe nuko yita ku bana be mu rugo, kimwe n'umwana mutoya. Njewe ntangira kwigisha umwana, mbwira abavyeyi ko agomba kwigisha umwana bahereye umwana akiri mu nda. Ibyo ihari nyina barizwamo niyo wa mwana avukana. Icyo warumbajije rero nkigeraho, warumbajije tese ivuga butumwa kwa abantu bafite ibyerekezo bitandukanye kandi bose basenga Imana imwe, n'ukubera iki? Cyo ni kibazo ciza cyane nshaka gusubiza neza. Ijambo ry'Imana muri Yohana hazavuga ngo mbere na mbere jambo yahozeho, kandi mbere ngo icyo gihe jambo yari Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Bamusaba bayeho bazi jambo yarahari. Ubwo rero inyigisho za Yesu Kristo zishaka kuza no munsi ntabwo ari bo baye bavumbura kurusha abandi. Ni ukuvuga ngo hari abantu babwiriza ubuntu neza, ubuntu bw'Imana Yesu Kristo yatugiriye. Barahari babibwiriza neza kabisa, ariko hari n'abandi babibwiriza mu buryo bw'ubuyobe. Umuntu uvuga ngo umuntu amaze kwakira agakiza ngo biba bihagije, ni kinyoma. Umuntu iyo yakiriye agakiza akabyatura nk'uko Bibiliya bivuga ngo nimwatuza iminwa yanyu ko Yesu ari umwami, ngo mukabyemera, ngo muzaba mukijijwe. Uyu muntu rero wakijijwe muri ubu buryo, ibyo akizwa nabyo bimugaragaraho mu buzima busanzwe, ni imirimo y'ubuzima busanzwe. Nimba nakijijwe nari umupagani, munyamahoro wa none ntarakizwa na munyamahoro w'ejo nakijijwe, bagomba kuba ari abantu babiri batandukanye. Nimba nari umwibyi ngakizwa nkatura Yesu nk'umwami n'umukiza, ababaye umwami aba nkijije umwami unyobora mu buzima bwa buri munsi. Ubwo rero uyu muntu utaviva cyangwa se utabaho mu buzima yakijijwe ngo abugaragaze, ni ikinyoma. Nanabahonya cyane abantu bafite izo nyigisho, n'inyigisho Imana yanga, n'inyigisho ziyobya abantu. Bibiliya zivuga ngo ishano ngo ku muntu uzana igisitaza. Ibisitaza ntibizabura kubaho, ariko ishano ku muntu uzana igisitaza mu nzira y'umukristo. Ariko wenda nkubaza gatoya, tubwire itandukaniro ry'abo ubona babwiriza cyane. Eske ubuntu babwiriza nihe butandukanye n'ubwo mwebwe mushobora kuba mubwiriza? Okay, ubundi buntu reka mbe basobanurire niki. Ubuntu ni imbabazi n'urukundo bivanze byatumye Yesu ava mu ijuru. Iyo agira imbabazi ntagira urukundo ntaba yaraje. Rero ni imbabazi n'urukundo byatumye Yesu asiga ubwiza n'icyubahiro araza. Ni ukuvuga ngo itandukaniro rero nuko hari abavuga ngo ubuntu ngo burahagije, ngo kuba bufite ngo nta bikorwa bigaragaza ko wakijijwe, nta n'icyo wokora kigaragaza ko wakijijwe. Mpamvu ndi kubwiriza nuko nakijijwe. Umuntu utarakijijwe tagomba kubwiriza. Aho nimwaba mubabeshera cyangwa se mubavugira ibyo badakora, ko kubera ko ni haro nigeze kubaza arambwira ati vraiment ntaho turigera tubwirira abantu ngo bakora ibyaha. Ni ibintu batwitira kugira ngo badusebye. Ahubwo twebwe tubwira abantu ubuzima bwa Kristo n'icyo Kristo yakoze.
ariko abantu bakaza bakabihindura bakatwitirira yuko twe twavuze ngo abantu bakora icyaha, kandi umuntu wakiriye Kristo ntagomba kuba muri ubwo buzima bw'ibyaha. Uwo muntu wakubwiye gutyo abwiriza ubuntu, abwiriza neza. Hariho ababwiriza batyo bavuga ngo ibyo njyewe nigeze kujyana n'umuntu mu ivugabutumwa yabarizwaga muri minisiteri mbamo, ashike ku iduka agura airtime, ngo agure airtime bamuheza amafaranga, bamugarurira amafaranga menshi kurusha ayo yatanze. Urumva umunyeduka aribesha, ngo abimbwira binganirize, ndamubwira ati wakoze icyaha subizayo. Arahakana aravuga ngo iki cyaha cyarababariwe. Narababariwe, nta cyaha mbarizwamo. Niki cyaha rero nacyo nkoze ni intege nke, ariko si icyaha, narababariwe rimwe risa, rimwe burundu. Rijya jambo bazavuga ngo Yesu yaravuze ngo birarangiye, it is finished, birarangiye, nijyo yambwiye. Ni ukuvuga ngo icyo cyaha ukoze ubwo tibemera ko ucihana, tibemera ko ari icyaha. Ariko ndamubwira ati rwose icyo ni icyaha wibye, kandi Yesu ntiyaje ava mu ijuru aza gukuraho ubwibyi, yaje gukuraho ibitambo twatangaga kugira ngo twakire ubwo buntu. Aza ari ubuntu, iwe atubera ubuntu. Aho twatangaga amaraso y'inka n'amaraso y'intama, iwe aduha igitambo, aba n'umutambyi. Twari dukeneye ibintu bibiri kugira ngo tubabarirwe. Twari dukeneye igitambo n'umutambyi, kuko iyo wabonaga igitambo udafite umutambyi ntibyakundaga. Yesu araza aba igitambo, aba n'umutambyi w'icyaha cyakorewe mu ngobyi ya Edeni, cyadutandukanyije n'Imana. Icyo cyaha rero n'umupagani wa none, kubera ko Imana yaje kugikuraho burundu, iragitsemba igitemera mu mizi igikuraho. N'abapagani ntibaza batamba ibitambo, ariko icyaha cy'ubwibyi ntabwo aricyo cyazanye Yesu. Yesu yatubereye igitambo rimwe gusa. Rimwe gusa. Eske wemera yuko twababariwe? Twarababariwe, twarababariwe rwose pe. None abanyabuntu mugani wanyu iyo bavuze ngo twarababariwe rimwe, warangiza nk'umuntu yakora ikintu ngo Mana we ngo mbabarire, kandi asabye imbabazi, kandi yari yarababariwe, wowe urabivuga hiki? Ndakubwira ingero z'abantu aba babigishwa ba Yesu. Uremera ko intumwa 12 zari zarakishijwe? Si 100%. Okay, reka tuvuge ko kubera ko zari zarakurikiye Yesu, Yesu arazitoranya, zari zarakishijwe, zari intumwa za Yesu. Ubundi nta ntumwa itagomba gukizwa. Wotuma umuntu utarakishijwe? Tizari zarakishijwe. Intumwa ntizari zikishijwe. Urashingira kuki zitari zikishijwe? Zari zarasize ibyabo zigakurikira Yesu. Intumwa je nkuko mbibona nkaje, impamvu ntavuga ngo bavuga ngo baraba ngo bavuga ngo intumwa zari intumwa, baraba Kristo, ariko atari aba Kristo. Bari abantu babitaga ngo naba Kristo, ariko atari aba Kristo. Kubera iki? Baje kwakira umwuka aruko Kristo yazamuwe, kandi baza kumusobanukirwa, kuko ndatekereza ko igihe bari bari kumwe bari bataramumenya neza, bari bamuzi kubera ko bamushidikanyagaho. Yego. Amaze kubakurwamo, babona gutahura ibyo Kristo yababwiraga, babona gutahura uwo bari bari kumwe, babona noneho no kwakira icyo novuga ngo nibwo bashobora kuba barakiriye na Kristo neza, bakakira agakiza. Ariko bakiri kumwe na Kristo, kubera iki naje no kubaza, kubera iki bahoraga mu bujiji bwo kutamwemera, bari bakijijinganya? Reka ngusobanurire no jambo. Umwuka wera waje uza gukomeza ivyo Yesu yakoze. Matayo 14. Yesu asezera abantu agenda, arabwira ngo simbasize nk'imfuzi, nzabohereza umwuka wera. Umwuka wera rero ntabwo waje gukora ivyo Yesu atakoze, waje kuba mu bantu bemeye Yesu. N'uyu munsi nta muntu udakijijwe umwuka wera wo bamwe. Umwuka wera hari ukuntu akora, ndaza kubivuga wenda nyuma nuza kubimbaza, ariko cyagihe bajya bari barakurikiye Yesu, bari bakijijwe. Kubera ko Yohana, reka duhere ku warobaga n'undi wese na Matayo
bagiye basiga ibyabo bari abakoresha bikora ubundi iyo wiswe umukoresha bikora uwo wiswe umunyabyaha cyangwa se ibibembe ni amagambo birasobanura icyaha barabisiga bakurikira Yesu. Yesu yageza ababwira bari barizeye yageza ngo se muzageza no kwizera guke. Urumva ko bari bagifite ikibazo wambaje, bari bagifite kwizera guke ariko barizeye. Kimwe n'abakristo bano numwe ashobora kugira kwizera kwinshi undi akagira guke, ariko bose bagize gute bakijijwe. Rero intumwa zari zikijijwe, intumwa za Yesu zari zikijijwe. Nashaka kubwira ni igihe Yuda w'Iskariyoti yakoze ibibi agambanira Yesu, aho warumbajije ngo ko wo gusaba imbabazi, ngo bahuza amaso na Yesu aricuza, aravanga ibi bintu nabikoreye iki, ariko ntiyahindukira, ntiyagira umutima wo kugaruka kuri Yesu. Umwanya umwe ngushire Yohana yihakana Yesu. Ni Yohana? Ni Petero wihakanye Yesu. Ngo amwihakane Yesu yarambwiye ngo inkoko itarabika ngo urabunyihakanye gatatu, kandi arabikora. Ariko ngo bahuza amaso agira umutima wo guca bugufi no gusaba imbabazi. Ibyo ni ibintu bibiri byabaye muri Bibiliya ku bantu bari bameze nkatwe. Umutima wo gusaba imbabazi umukristo agomba kuwugendana. Kubera ko umwana wawe agukorera ikosa akakubwira ngo Paul Daddy, suko abazi ko yakoze ikosa, amakosa arahari tuzoyakora, ariko nta mukristo ugomba gutura mu cyaha. Ngomba gukora ikosa ubunyine bikaba birarangiye. Ikosa iyo rigaruka ku mukristo kabiri gatatu ico nico cyaha, ariko tugira amakosa, tugira n'ibyaha. Icyaha nico wararanye, nico wirigwanye, nico wagambiriye, nico wafatiyeho imigambi, nico wemeje ukagikora. None cyagihe umukristo akoze na cyangwa se umuntu tuvuga ngo wakijijwe akoze icyaha, yego, abapasiteri bakamufatira ibihano, kubera iki bamufatira ibihano byo kumuhagarika? Biremewe ni biblike. Paulo yaravuze ni mu Bakorinto 5, bavuze umuhungu wari warakoze icyaha cyo gutatira uburiri bwa se. Arangije aravuga umuntu nk'uwo umunyabyaha muzamumukura muri mwe, kugira ngo icyaha kirandukira. Icyaha nico no kwita contagieuse, no bivuga ni indwara yandura. Ni nka virusi mbese. Indwara ni indwara yandura. Icyaha gishobora kumperaho kikaja ku muntu duhorana, kikava kuri uyu kikaja kuri uyu, ugasanga icyaha nakoze kikwiriye abantu bose. Ubu nyine ntibabikora mu rukundo, nico kibazo gihari. Ntibabikora mu rukundo, ushobora gusambana tibagutenge, jewe nabikora bakantenga, kubera ibi bintu ntibigikogwa mu rukundo. Ariko hariho abapasiteri babikora mu rukundo, bikora mu rukundo, ariko guhagarika umuntu kumukura. Paulo yaravuze ngo mumukure muri mwe, kugira ngo icyo cyaha ticandure aba bantu ntibakigira ari benshi. Ubwo rero ndatekereza ko ari uko. Kubera iki mubavana mukabavana mu bandi? Kandi ijambo ry'Imana riravuze bene nkabo mubiyegereze. Ahubwo mubiyegereza abo ni bene so, kugira ngo donc mubasubize mu rukundo rw'Imana no mu nzira nziza. Ariko dusigaye tubona nk'ubu nimba nje nkoze icyaha bakankaburira akavuga ati genda, bakangira uwa Satani. Ibyo ngibyo sibyo bagenderaho. Ubundi bakorera umuntu bakorera guhagarika cyangwa gutengwa n'umuntu wanze kwihana, n'umuntu wasubiye mu cyaha. Ariko nta guciye mu ijambo mbere yuko yihana bazamubwira ngo tuguhagaritse igihe runaka. Oya, kandi bamubwira oyenya ni ibintu tubiri mu itorero, baguhagaritse igihe runaka ni wicuza. Noneho kandi bamubwiye aho ngaho, bamubwiye ngo nyamara aho bamubwiye ati wakoze kino kintu, none uremera kwihana, yo kwemera. Ariko bakamubwira ngo genda tuzokwigaho, tuzokubabarira igihe runaka. Ndizera ko ari ko amatorero kuva na kera, amatorero yacu twebwe ya ruguru ariko bakoraga. Bakavuga ngo nimba umuntu yabomboye, nimba umuntu yateye inda, ico ni icyaha wakoze, tuguhagaritse igihe runaka.
kubera icyo gihe runaka nyuma y'amahinga abiri cyangwa y'amezi abiri uwo muntu ngo ntiyemerewe gutanga ituro uwo muntu ntiyemerewe kugira gute esike ibyo bintu kurumva nibyo hawe umuvugabutumwa reka nkubwire inzira bigomba gucamo kuko sinogenda mvuga ngo iri kosa ry'iri kanisa ngo mbashinje ikosa ngo cyangwa abangaba uko babikora reka nkubwire inzira bigomba gucamo umuntu akora icyaha akagendererwa agasura akagikora cya cyaha kimwe apana ikindi umuntu yarwanya reka dutange urugero kuri iki uyu munsi narwanya baramfashe mpaye ndwana n'abantu barangenderera itorero rirangenderera ababyeyi b'umuntu baramugenderera buce usubira urwane usubiyemo cya cyaha barakugenderera ubugira kabiri kandi kwa kundi bavuze nyine ngo aremera kwihana arashika akemera kwihana akabivuga akabyatura ariko bitari mu mutima bwaca gasura ukarwana bagasaba bakakugenderera iyo bakugendereye gatatu iyo usubiye gukora cya kintu bagomba kuguhana bagomba kugukura mu bakristo kuko aba bakristo batoya bogira ngo niyo ngeso cyangwa se nibwo bukristo niyo nzira ya gikristo mugomba kumwigizayo mu rukundo mukamwigizayo mu rukundo ntimo muhigi mukamuheza igihe cyo kugira gute cyo kwicuza akavuga ngo ibi bintu nza nkora dore binkuye mu bandi bintandukanyije n'Imana kandi ujya muntu tababana n'Imana ta muntu uzubana n'icyaha mu mutima ngo abane n'Imana neza burya abaho kwigizamo mu rukundo birahari ndabikubwira reka nkubwire kwigizayo umuntu mu rukundo mwaramugendereye mwamuganirije neza mwamubwiye ubutumwa ubundi nta jambo ry'umuntu ryogarura undi mu gakiza ahubwo ni ijambo ry'Imana dukoresha muramwereka dore ibindi bikwiriye nimba ari icyaha cyo kurwana washizeho cyangwa ikindi cyaha ukamusomeraho icyaha cyo kurwana kitemewe muri Bibiliya dore ko urakora ibintu binyuranye n'ijambo ry'Imana none mwene data reka ibi ukamukunda ntumwereka agahayo kuko tumwereke n'umujinya kuko nibyo mpora nigisha n'ababyeyi umubyeyi uje gukubita umwana akamwereka umujinya akamukubita nk'abaho bari kurwana uwo mwana ntazakira ariko iyo ukubise umwana pole pole ukamwereka ikosa ukamukubita umwereka ko umukunze umwana acika ku ikosa uyu muntu nawe w'umunyacyaha umwereka urukundo rwinshi umushoraho urukundo rwinshi umushoraho imbaraga nyinshi kugira ngo agaruke icyihutirwa si ukumutenga ni ukumugarura mu murongo dukomeza wenda tukuri muri iyo sije y'ivugabutumwa hari abavugabutumwa navuga muri kino gihe dusigaye tubona bavuga amagambo kandi ugasanga ko baratumirwa ahantu henshi cyane bazengurutse isi ariko wareba ubutumwa bari kuvuga ukabubura nk'ejo bundi nabonye akantu gaturedinga mbona umuvugabutumwa dusanzwe tubona nimba ari social media nimba ari kugira ngo bamenyekane sindabimenya ijambo yarimo abwiza hano mbona hamagaye abana ngo nibaze ngo nimuze bamaye ngo mutwike baso n'abanyoko kandi nawe niyenda afite se na nyina simbizi nimba atanamufite yombabarira iwe wo mubwira ngo aje kubatwika yo batwika noneho tukayoberwa iryo vugabutumwa umuntu bamurihiye tike agiye mu gihugu runaka kuvuga ubutumwa then agiye kuvuga ngo bamaye karabwira abana ngo baje gutwika base na ba nyina hari ijambo Yesu yavuze aravuga ngo ntimugire ngo naje gukuraho amategeko arabwira ngo yaje kuyasohoza kuko yayaciyemo arayubaha amategeko amugiraho ububasha ariko aravuga ngo sinaje kuyakuraho naje kuyasohoza ngo kandi tandukanya umwana na nyina iryo jambo riravuga ngo sinaje ngo sinazanye amahoro muri mwe ngo mubane ngo atandukanye umwana na nyina umuhungu na se umukazana na nyirabukwe gutyo ati kubera iki ati umuntu wese ukijijwe agomba kuba ukwe n'umuntu udakijijwe agomba kuba ukwe Yesu yaranabivuze igihe bamusanze mu rusengero aramubwira ngo ababyeyi bawe ko baragushaka hano hanze arababwira ngo ababyeyi banje ababyeyi banje n'abavandimwe banje nabatuye dusangira ubutumwa naho kuvuga ngo wenda iryo jambo ryo kuvuga ngo nibaze ngo babatwike cyangwa ngo
ngo babatwike niryo jambo yakoresheje ngo babatwike titwomenya context yari arimo ngo nimuze mutwike ariko hari ukuntu nka yarababwe ngo nibaze batange nka Haleluya canke bagire gute ngo baze batwike hari ukuntu je natekereza kucanshe gitekerezo so ataravuga abavyeyi b'abarozi baze batange za Haleluya zitwika uretse ko Haleluya twika umurozi akoresheje iyo context sinemera kuko no mujajinga bitewe n'umwuka yari arimo na context yari arimo ntazi hano iyo nja kuba mukurikiranye iyo context yari arimo nkayimenya kamenya ivyo yari ashingiyeho nari kumujajinga kuko icyo ntabwo ari ikintu cyo kuvugira muri rusange haba harimo abakristu batoya batabyumva haba harimo n'abandi bantu batamukurikiye cyane yumva ngo abana ko baratwika banyina akumva ari ikibazo ariko biterwa na context iyo nja kuba mfite context yabwirizagaho ubu nyine nari kubwira ngo iri ni ikosa cyangwa nukuri nkaho nk'umuvuga butumwa mbwira nk'ivuga butumwa muri ayo magambo yaravuze uko wombwira ngo aho yaravuze nk'ivuga butumwa okay urya rero abantu kujajinga abandi ndetse oya tumenyere ivuga butumwa ubundi ni ubutumwa bwiza reka none mvuge ngo ubutumwa bwiza aho yaravuze ubutumwa bwiza reka ngusobanurira ivuga butumwa nimba ndishaka tuvuge ngo yaravuze ngo wenda batwika abarozi n'abarozi banyina tuvuge ni dushaka tuvuge ngo banyina n'abarozi nabasi kubwira ngo batwike banyina nabase none nshaka ngo n'abarozi uwo mbwira ngo ubwo ni ubutumwa bwiza okay jewe icyo no gufasha nk'umuvuga butumwa no gusobanura ivuga butumwa uko rikorwa ariko kuvuga ngo njajinge ngo uyu yavuze gutya ngo na makosa uyu yavuze ivuga butumwa nivuga butumwa nuko twa tugarukira ariko byongeyeho ngo ivuga butumwa bwiza ivuga butumwa ubutumwa bwiza buvuye ku Mana tibukwaza ariko abapagani burabakwaza abakristo burabubaka imitima ariko mu gihe uba wenda utekereza ko nk'iryo jambo riba ryaje rikwaza abantu sibiterwa nabo ryakwajije ariko nje ndumva atari ijambo rikomeye cyane ryo kuvuga ngo wenda ngo rishoboye kuba ubutumwa yavuze bwose ngo bufiriye kuri iryo jambo kuko nimba yaravuze n'icyo ashobora kuba ari urugero yatanze ashobora kuba ari ikindi kintu yari ashaka kuvuga ariko agakoresha ijambo media ikaricamo tukarishingiraho tukamujajinga tutazi n'umwuka yari akoreramo amavuta yari akoreramo yari hari igihe umuntu akorera amavuta yo gucaha hakabaho gucaha kandi bibiri iremera gucaha gutesha no guhana hari igihe ashobora gukoresha iryo jambo ari gucaha ari gutesha ari guhana ubwo twebwe tutamenye aho ryahereye ndumva rwose ntori jajinga ngo mvuge ngo yakoze amakosa cyangwa yakoze neza ariko ubutumwa bwiza bwubaka imitima y'abakristo bugakwaza imitima y'abanze Kristo kuko ni ijambo ry'Imana none se nk'igihe nyine rikwajije ribarikera ribaye ivuga butumwa cyangwa igihe rikwajije biterwa n'uwo ryakwajije Bibiliya yivuga ngo ni ijambo risitaza ijambo ry'Imana ni ijambo risitaza ni ijambo rikomeretsa ngo ni inkota ikebera mu giyombi nuko rivuga ukuri kandi abantu biki gihe abenshi tibakunda ukuri wenda duva kuri iryo iyo sije yivuga butumwa watubwira noneho mwitorero inshingano z'abakozi b'Imana mwitorero inshingano ni urakoze cyane ndabanziriza hasi bukeya kwivuga butumwa tamuvuga butumwa haba habe nanje mpe nita umuvuga butumwa ndumuvuga butumwa hamwe namwe mwese uku umuntu wese wakijijwe no umuvuga butumwa duhereye kuri ya mugore wa Samaritani wahuye na Yesu yahuye na Yesu yahise aja mwivuga butumwa muze murebe umuntu wambwiye ibyanje ubwo rero abavuga butumwa ni umuntu wese wakijijwe tabwo ari abize theology tabwo ari abazi kubyina igisirimba ta nubwo ari abazi gutanga za Haleluya sinabazi kubwiriza ahubwo ni umuntu wese uvuga igitangaza n'ibyiza yaboneye ku Mana byatumye ayikurikira
naho ngiye kuri ibyo by'umuhamagaro muri Bibiliya dufite imihamagaro 5 dufite intumwa niyo ya mbere, hakaza abahanuzi, hakaza umuvugabutumwa, hakaza umushumba n'umwarimu. Iyo ni imihamagaro 5 yatanzwe n'Imana. Ariko hepfo kuri iryo jambo hazavuga ngo kugira ngo abera batunganirizwe rwose. Umuhamagaro ufite si uwawe, ni ukugira ngo abera batunganirizwe rwose ifunguro rikwiriye ry'uburyo bw'umwuka. Ndavuga indi mihamagaro nk'itatu iza yiyongeraho kandi nawe yemewe imbere y'Imana. Hariho abadiyakoni, intumwa zaricaye zitora abadiyakoni. Uwo ni umuhamagaro Bibiliya yemeye kwandika. Hariho ba James mu Kinyamurenge ni Yakobo. Ni Yakobo watewe amabuye. James ni James ni Stefano ya Steven yatowe n'intumwa. Hariho karaktere rero, hariho umurongo ngenderwaho batora umudiyakoni. Umudiyakoni si umuhamagaro uzaryama ngo wumve ngo Imana iraguhamagaye ngo ja mu budiyakoni. Batowe n'intumwa, n'abafasha b'intumwa. Umudiyakoni wese aho ari ni umufasha w'intumwa. Batowe kugira ngo intumwa ntizije mu bintu byinshi, kugira ngo izo zikomeze zigabure ijambo ry'Imana. Ubwo rero uwo ni umuhamagaro wa kangahe? Wa 6. Hakabaho bishop cyangwa se umwepiskopi mu ruri muntu ubyifuza. Uko nobyuka uyu munsi kifuza kuja mu bwarimu, kwigisha abana ku ishuri, cyangwa nkifuza kuja muri media, cyangwa nkifuza kuja mu kintu fulani, kuja kwaka kazi ahantu. Ni ikintu cifuzwa, nawe si umuhamagaro uzoryama ngo wumve ngo Imana iraguhamagaye. Hakajaho undi muhamagaro wa 8 w'abanditsi. Abanditsi muri Bibiliya bagiye baboneka. Abanditsi. Aba banditsi nabo ni abafasha nanone b'abashumba. Hariho umuntu ushobora guhamagarwa atazi no kwandika. Hariho umuntu ushobora guhamagarwa n'Imana atashoboye no kwandika, cyangwa se akagira akazi kenshi bituma atabona umwanya wo kwandika. Abona iyo ni imihamagaro 8 nshaka kuvugaho. Iyi mihamagaro 3 ni imihamagaro y'abafasha b'intumwa. Yatowe n'intumwa, yatowe n'abakuru b'itorero, ndetse nk'umwanditsi yatowe n'abakuru b'itorero kuva mbere kugira ngo abafashe. Uwo nguwo we aremewe mu ikanisa, ariko ntabwo ari umuhamagaro uzicara ngo Imana yampamagaye ngo mfungure ikanisa kandi mbe umwanditsi. Iyo si vision, ni umushumba uzagutora kandi ni byiza. Cya kabiri ni bishop. Iri jambo ry'aba bishop ni jambo gibazwaho, njewe nicara nibazaho. Bibiliya izavuga ngo nushaka kuba bishop, Igiswahili kivuga bishop, Icyongereza kivuga bishop, Igifaransa nico ntarasoma, ariko Igiswahili ni Igiswahili n'Icyongereza. Ikindi cyongeyeho umwepiskopi ni mu Kinyarwanda, mu rurimi twumva. Mu Kirundi sinzi uko havuga, ariko bishop ni ikintu gifite kiritere. Hari ibyo wowe utujuje kugira ngo ube bishop. Ni umuhamagaro wifuzwa. Ubu nyine ntangazwa n'abantu, kandi barantangaza cyane, banatera n'isoni kuvuga ngo umuntu karifuza kuba pasiteri. Ijambo rya mbere pasiteri si umuhamagaro wo kwifuzwa. Ni ikintu Imana yonyine kureba ikavuga ngo uyu mugabo agomba kubyara umwana akazoba pasiteri, akaguhamagara mbere y'igihe. Imana ikagukoresha uko ishatse. Ariko abantu ubu nyine bose ko bararwanira kuba pasiteri, aho kwifuza neza ngo yifuza umuhamagaro wo kwifuzwa wa bishop. Kubera iki wifuza ikintu kitifuzwa? Pasiteri ntibaza babyifuza. Pasiteri ni umuhamagaro Imana yonyine gutoranya ikaguhamagara. Pasiteri nimba wifuza kuba umukozi w'Imana, wifuza ubu bishop, niwe muhamagaro wifuzwa kandi wuzuze
ibikenewe ibikenewe ni ukubura umugabo w'inyangamugayo utunze urugo rwe neza urumva ni umugabo si umugore Bibiliya ivuga ngo agomba kuba umugabo w'umugore umwe iyo ije kuba ari abagore aba yaravuze ngo n'umugore w'umugabo umwe ariko Bibiliya ivuga kiriteri ya mbere ni umugabo w'umugore umwe ngo kandi uzi gutunga urugo rwiwe neza ikindi azavuga ngo w'umugwaneza udakunda impiya cyangwa se amafaranga kubera ko azocumbikira abashitsi nucumbikira abashitsi se uzokunda ifaranga ngo ureke kubagurira n'agasoda birumvikana ni ukuvuga ngo nimba wifuza kuba pasiteri urifuza nabi ntuyobowe n'umwuka ifuze kuba bishop ikindi kintangaza umuntu wese usaba ngo ni munsengere mbe pasiteri uzi usaba ngo mureke mbe bishop mureke mbe bishop apana pasiteri si biza byifuzwa ikindi abantu bose basengewe barasengewe ku pasiteri barabyifujije baragiye mu biro by'abapasiteri ngo ni mudusengere abo ngabo bashatse bovaho borambika kuva uyu munsi bakabishira hasi kubera ko si umuhamagaro wifuzwa umuhamagaro Bibiliya yemera ko wifuzwa ni bishop ifuze bishop ureke kwifuza pasiteri ureke kwifuza revera ureke kwifuza ikindi giti icyo ari cyo cyose ifuze kuba bishop kubera iki uwo muntu yakwifuza kuba bishop ese iho ntago ari umuhamagaro wahamagarwa n'Imana Bibiliya avuga ngo nimba wifuza ni umuhamagaro wifuzwa jewe nkeneye kuba bishop ugomba kuba wujuje ibi wewe ubikeneye apana nje simbishaka ariko wewe ukeneye kuba bishop ugomba ukeneye kwifuza kuyobora itorero ugomba kwifuza umuhamagaro wo kwifuzwa naho iby'ubupasiteri ni Imana icaguwa Imana ishobora gutora na wundi mubona ari umunyentege nke murimo utazi Bibiliya utazi ibintu byinshi by'ibisirimba akaba ari we utazi no kwigisha akaba ari Imana itoranye bivuga rero ngo hari abantu ushatse kuvuga ko hari abantu bagiye muri uwo muhamagaro w'ubishop kandi batabikwiriye bagiye mu muhamagaro w'ubupasiteri naho ubishop bwo ni ukwifuza nanje nifuje kuba bishop no kubera ko ni ikintu wifuza kandi kigusaba ibintu ugomba kuzuza icyo navugaga ni uko umuntu atagomba kwifuza kuba pasiteri nase ko bigaragara ko bishop ari bwo burwanirwa cyane ni iki ko mbona abantu benshi bashaka kuba aba bishop abantu benshi barashaka kuba pasiteri ariko ntibashaka kuba bishop kuko bishop ni umuhamagaro wifuzwa kandi bigaragara ko kuba bishop ubu nyine umuntu asigaye agira gutya kumva ko ashaka gusengerwa kuba bishop abantu bazamuye n'abantu si Imana abantu bazamuye bishop bawugira umuhamagaro usumba indi mihamagaro cyangwa se nko kuba umukozi uruta abandi bakozi ariko sibyo ni umuhamagaro wewe wifuza umuntu yokizwa none akifuza kuba bishop kandi bigakunda ariko pasiteri ni umuhamagaro w'Imana iguhamagara kandi uwo muhamagaro n'uwo bakishijwe niyo mpamvu mvuga ngo abantu bose bagiye kuvuga ngo ni munsengere bifuje bagasengerwa ku bupasiteri ntabwo byari bikwiriye bari bakwiriye gusengerwa ku bishop nawe pasiteri udukurikiye ufite abantu bakubwira ngo basengere ku bupasiteri uwo si umuhamagaro wo kwifuzwa ni umuhamagaro w'Imana Imana iraguhamagara ikakubwirira umushumba ukurimo n'abantu bimuka mu makanisa ngo iribanze kunsengera ku bupasiteri ngo reka nje muri ririya ako nakavuyo kagomba gucika tugomba guca akavuyo ko mu matorero kubera ko abapagani baranga kutwegera kuko baza amakuru yacu tugomba guca kano kavuyo kagacika burundu itorero ry'Imana rikaba itorero ry'ukuri rishakirwa mu kuri rushakirwa mu bugingo ubundi itorero niryo nyina w'abakristo wenda tutaraje kure dusobanurira itorero kubera ko ubu nyine itorero ushaka kubwira abakristo ni itorero ni inyubako kandi biriya tubwira ngo muri itorero ryaje yabwiye Petero amubwira ngo nzokubaka ndagira ngo Petero amubwira ngo wowe nzokubakamo itorero ryaje wowe rero duhe kuko ari itorero ry'inyubako kandi natwe tukaba kandi twebwe turi insengero za Kristo turi itorero rya Kristo
Okay. itorero ushaka kubwira, tangariza abantu itorero neza ushaka kubabwira iryo ari ryo. Ndabikubwira neza kandi biri kiriya. Itorero ni ihuriro cyangwa se ni ibyicaro, reka mbyite ibyicaro by'abaje gushaka Imana. Ariyo nyubako iyo ngiyo. Ni ahantu hari hasanzwe kaha twavuga ngo uyu munsi habaye itorero, inyubako. Ariko itorero nshaka kuvuga niryo ririmo n'abantu. Abantu rero nabo umuhamagaro bavuga ngo, ijambo riravuga ngo ibo ngo babe amatorero ya Kristo. Twebwe Kristo abe muri twe. Kurumva? Kristo abe muri wewe. Iyo Kristo ari muri wewe uba uri itorero rya Kristo. Kristo aba ari muri wewe. Umuntu rero, umutima w'umuntu wakiriye Yesu, ugaheza Yesu ifasi, ugaheza Yesu umwanya mu mutima wawe, uba uri itorero. Ni nako Imana yabwiye Dawudi. Dawudi akisha ku ngoma yashatse kubakira Imana. Imana iramubwira ngo ntaho no kwigwa. Intebe yanje iri mu ijuru. Isi ni intebe y'ibirenge byanje. Imana iramubwira ngo ntaho wonyubakira, ntaho no kwirwa. Atari kwa hantu no kwirwa, ni mu mutima. Irasubira iramubwira muri ayo magambo ngo ariko umwana wawe Salomo niwe uzubaka itorero. Kandi iryo torero yavuze azubaka yaranaryubatse. Imana itanga umurongo w'uko ryubakwa. Ni ukuvuga ngo ni ahantu abantu bahura bakicara cyangwa bagahagarara bakaramya Imana. Ariko ayo matorero yombi aremewe cyane. Amatorero tubona muri Bibiliya, itorero ry'umubiri w'umuntu wakiriye Kristo. Bibiliya zinavuga ngo se ntimuzi ko ingingo zanyu ngo imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo umuntu wese wakiriye Kristo, umubiri we ni umubiri wa Kristo. Ni itorero rya Kristo. Itorero naryo ryubatse ry'amabati, madafari, uburyo bwose byubatswe naryo riremewe na Bibiliya. Ndatekereza ko ari uko. But wenda tugenda tugana wenda ku musozo w'ikiganiro, ushobora kudusobanurira neza ibyerekeye ibyo twavugaga imihamagaro. Okay, nivyo hari abantu bahamagawe n'Imana, of course barahari. Wenda nubwo tutobamenya ariko Imana yirabizi nireba mu mutima w'umuntu. Ariko hari n'abantu bahamagawe n'abantu bana bene wabo, bahamagawe n'ababyara babo. Ari byo bimwe na bimwe dusigaye tubona amatorero ya kino gihe, ukumva ngo itorero ryacitsemo, umuntu yabwiye mwene se wabo ati genda nzogufasha, genda nawe ufungura itorero. Tubwire rero hagati y'iyo mihamagaro, iyo mihamagaro y'abahamagawe na bene wabo n'abantu bahamagawe n'Imana, iyo mihamagaro yombi ni gute uyumva nkawe nk'umuvuga butumwa? Aka kavuyo niko navuze kagomba gucika mu itorero, kagacika rwose. Umuhamagaro w'Imana urazwi, umukozi w'Imana arazwi. Umuntu wahamagawe n'Imana ntabwo ari urujijo, arazwi. Intumwa bisobanura ngo umuntu ukora ikintu cyose cyo kuramya. Hari abantu bunyine bihamagaye batanahamagawe nabo babyara babo, batahamagawe na base wabo na ba nyirarume, ariko nabo ubwabo barihamagaye. Kicara nkavuga ngo ngiye gufungura itorero kubera ko muri ya torero ndimo bansuzuguye. Aho kwihanganira huri ngo habyaza umusaruro, bagusuzugura ariko werekane guca bugufi, werekane Kristo. Kugeza igihe uno muntu ugusuzugura uzovuga ati uyu muntu yemeye ni Kristo. Ubuvuzi ubutumwa. Ariko nanone uyu muntu ugasanga ni pasiteri wihamagaye ku giti ciwe. Tureke nabo hanze, burya iyo mukora ku bantu bo hanze barafasha amatorero cyane. Niyo mpamvu shetani ashaka kubarasaho ibomba. Kubera ko umuntu uri hanze ubabwira ngo mbishuriye kanisa ni musenge, nukuri nta cyaha akoze. Ariko mugihe akubwira ngo sohoka aho waruri, atokwishurira iryo warurimo. Jewe wabaye mwene wacu nombwira ngo ishura rino turimo riratugoye. Ariko noneho akakubwira ngo sohoka va mu bandi ugenda utangira iryawe. Iryo ni kanisa ryiwe ku giti ciwe, n'uri mwishurira. Ariko abantu batwishurira amakanisa aho turi turabubaha cyane, n'abantu dukunda nta kibazo. Ariko
uyu muntu ukubwira ngo va mu bandi iva aho uri ugenda ushinga akawe gakanisa hariya yagera hariya babandi yajanye hakabamo umwe nawe ugira undi muntu hanze akamubwira ngo vaho ugenda ushinga hariya. Ayo ni amakanisa avuka mu nzira zitari nziza n'imihamagaro igerwaho mu buryo butari bwiza. Naho irindi jambo no kubwira abantu b'abakozi b'Imana barazwe. Yesu abigishwa baramubajije ngo se tuzabamenyera kuki? Yesu arababwira ngo muzobamenyera ku mbuto bera. Ariko umuntu yoba intumwa yoba apotre agisambana iyo ni intumwa y'Imana nimba bahari mwene abo, nimba hari umupasiteri, nimba hari umuvugabutumwa, nimba hari apotre, nimba hari umuhanuzi ugisambana, ntabwo yatumwe n'Imana, yatumwe na Satani muri iriya torero kuryica. Muri iriya torero harimo undi mupasiteri urimo utagaragara, ariko uyu nguyu ugisambana, ukibesha, ukiciba, uyu si umukozi w'Imana kandi bakora ibitangaza. Abo si abakozi b'Imana. Jewe ndetse nkabwira abantu, nimba uri munsi y'ayo mavuta, reka nkubaze ikibazo, nimba waragiye gufungura ikanisa uhamagaye nkuko kwa bene wanyu cyangwa abantu bawe babugufi, wamara washika ikanisa nturikore, ikanisa ukarikorera ku cubahiro cy'iwanyu, kuragira ngo iryo kanisa rifite umugisha w'Imana, n'abaririmo bafite umugisha w'Imana. Nta mugisha w'Imana uririmo. Ibyo ukorera muri iryo kanisa nijawe na Satani wagutumye. Ariko abakristo bakuriye kurivamo, iryo kanisa ryawe bakari gusigira wewe na so na nyoko, babandi bakwishurira bagakomeza mukishura. Ariko abakristo, umukristo uzi ko umushumba we yamuterese, umukristo uzi ko umushumba we yamunyaze, umukristo uzi ko umushumba wiwe yamurenganyije, akaba atarasabye imbabazi, bakaba batarakiranutse, batuye gutyo, uwo si umushumba. Uve muri iryo torero, si kanisa rifite umugisha, uje murindi. Kuja murindi ntabwo ari ikibazo, ariko ni uguhunga aya mavuta ariho umuvumo. None se no bandi pasiteri w'abantu ari nje ubasambanya, kavuga ngo ndi pasiteri, ugisambana si pasiteri, ugisambana ni umupagani. Titugira umukristo w'umusambanyi, tugira umukristo wavuye mu busambanyi akaza akaba uwa Kristo. Tugira umukristo wavuye mu burozi akaza akaba umukristo ariko yararetse bwa burozi. Nibyo natangiriyeho. Tugira umukristo wakijijwe ubwibyi akiba hehe, akiba mu bwibyi, yari umwibyi, ariko ubu nyine yaje mu rusengero yaretse ubwibyi, ni umukristo nyamukristo. Abo rero be nabo bapasiteri, abo si abapasiteri batumwe n'Imana, si ab'Imana, ni abapasiteri bakoreshwa n'imyuka mibi yo kwa Satani. Nimba uri pasiteri ukavuga ngo kuriba abantu ushumze, nimuzana amafaranga mbajane muri Amerika bakayatanga, hari uwo nigeze kumva ari abakristo be tibagende bakiri aha ngaha aho, ni usambanya abakristo biwe, umukristo heza meza ugasubira kandi ukamusambanya. Uwo ni umuvumo. Ayo mavuta urimo ntabwo ari amavuta meza, ni amavuta y'umuvumo. Uyavemo uje mu yandi, kuko biragoye guhindura pasiteri wawe. Umukristo nkanje w'umuvugabutumwa biragoye guhindura pasiteri. Icyiza ni ugusohoka muri ya mavuta ukaja mu mavuta y'umuhamagaro. Abapasiteri barahari benshi bahamagawe n'Imana. Nuko niko ibintu bimeze. Tuja ku musozo y'ikiganiro, yego, reka tugusabe ugire icyo watangariza wenda ababasha kugukurikirana se n'abandi bashaka aho ushaka kugeza ubutumwa cyane, bashaka kumva n'ibikuvamo byiza, n'inama wagira abantu cyane cyane musange kariyeri y'uvugabutumwa, ndetse n'abandi bapasitori navuga ngo badukuriye, ndetse kandi wenda ngarutse inyuma n'ubutumwa abantu bagomba gutanga muri kino gihe. Urabona, sinzi wenda nanakubaje gatoya, wenda uraza no kubivugaho na conclusion. Hari uburyo umuntu ivugabutumwa byo kubwira abantu ko ari abanyabyaha kurusha uko wabwira abantu ko twakiriye Yesu Kristo, n'ubu nyine hasigaye kuba twarakiriye Kristo, tugomba kuba mu z'ubwami bw'Imana. Ariko hasigaye haradutse, navuga ngo nivuga ubutumwa rigumye ribaho ryo kubwira abantu muri abanyabyaha muzasha,
muri abanyabyaha muzopfa imana izabarimbura. Nukomeza abantu bahahamuye abavuga ubutumwa bahahamuye abakristo, navuga ngo abapasiteri bamwe bavuga ubutumwa bahahamuye abakristo, aho kubarema agatima ko kubabwira ngo muve muri ibyo ngibyo murimo bitari byiza kugira ngo dusange Kristo. Abatarakizwa muze mukizwe musange Kristo, namwe abakijijwe Kristo yatugiriye neza. Donc tubwira abantu ibyiza ariko atari kubahahamura. Urakoze cyane. Tugana no ku musozo tunashimira abadukurikiye. Mu by'ukuri ndasaba abantu gusoma ijambo ry'Imana, niyo nama notanga. Ndasaba abantu kuba inshuti na Bibiliya yawe yisome. Hari aho usoma ukumva ntuhasobanukiwe, ariko iyo ukomeje gusoma ugenda usobanukirwa. Bibiliya ni igitabo cyisobanura cyonyine. Bibiliya izayisobanura iyo wakomeje kuyisoma. Umuntu uje gusobanuza Bibiliya ni umuntu utagize umwete wo gusoma. Ariko icyo ngira abantu h'inama, mugende mwite kuri Bibiliya, musome Bibiliya cyane, musenge cyane, abantu babe muri ibyo bintu babirimo. Ugira ijambo ry'Imana, unagire n'amasengesho. Ikindi ntoreka kubwira abantu, inyigisho z'iterabwoba ndakubwira ahantu ziri muri Bibiliya. Ni topic imwe gusigira inyigisho z'iterabwoba, topic yo kugaruka kwa Yesu Kristo. Impanda ivuga umunsi w'urubanza, izo nyigisho ziba muri Bibiliya. Ni topic niyo izitera ubwoba, yitwa ngo ni eschatology. Muri eschatology muri Bibiliya niho habamo inyigisho za judgment, hakabamo second coming of Jesus Christ. Ibyo byose biba muri eschatology. Iyo wigishije iyo nyigisho abantu bogira ubwoba, ariko ubabwira ukuri. Ariko ubu nyine kubabwira ngo ni abanyabyaha barakijijwe ni amakosa. Ugomba kubereka freedom bafite muri Kristo Yesu, ko bagomba gukora imirimo myiza yose. Mu Baroma 12 hagaragaza imibereho ikwiriye imirimo ya Gikristo, imibereho ikwiriye umukristo, imibereho ikwiriye ubuzima bwa Gikristo. Bigenda bigaragara. Njewe nkavuga ngo wa mupasiteri we nakozeho tungirira ikibazo, simfite ikibazo nawe, sinanakuzi, ariko aho ngaho ugeze ugarukira aho ngaho. Nimba wakoraga ibyaha uri umushumba, garukiraho. Uyu munsi Imana igutegeye amaboko yo kwakira. Usome Yohana ibice 3. Ibyo Yesu yaganiriye na Nikodemu, wari umukuru w'abafarisayo, umwarimu. Turusha Nikodemu ubwenge. Nimba wari umushumba w'abantu cyangwa umuyobozi runaka wa korari, umuyobozi wa serire, uba muri ibyo bikorwa, ugende ukizwe. Imana igutegeye amaboko. Ta muriro wagenwe wawe, ahubwo hagenwe ijuru ryawe kugira ngo uribemo. Icyo nsorezaho ngiki, abantu tugire umwete wo kuba mu buzima bwo kwera imbuto za Gikristo. Nibasoma Abagalatiya 5:19 kugeza kuri 20 hazogenda habereka imirimo ya kamere, imirimo y'imbuto wera, umuntu wera imbuto z'umwuka. Ibyo byose rero ndasaba abakristo kubyitaho, bakabisoma, bakabibamo, bakamenya umugisha twaboneye muri Kristo abakijijwe. Gukizwa niwe mugisha. Umugisha si inzu wubatse, umugisha ni agakiza. Agakiza dufite niryo humure tugendana, niwe mutungo dufite. Kuri none rero mwene data, ndagusaba ngo usome Bibiliya, ukora imirimo y'abakijijwe. Nimba ukora imirimo y'abapagani uri umupagani, taho bitanduka. Nimba ukiri umurozi uracyari umupagani. Nimba ukiri umuntu ugicanga abantu mu ikanisa, ukabacanga ukabiba, ukabasambanya, ukabaroga, uracyari umupagani. Nubwo watuye ngo warakijijwe, uracyari umupagani. Kizwa iyo mirimo. Gukizwa ni guhindukira kuva mu mirimo, ugahindura direction, ugahindura imitekerereze, ugahindura imivugire, ugahindura imibereho. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha cyane. Ndabakunda kandi ndabifuriza ibyiza bibonerwa muri Yesu Kristo. Yari Munyamahoro bakunda. Murakoze. Shuti za Jonathan TV show na Munyamahoro TV. Rero ikiganiro cyacu tukaba tugishoreje ahangaha, dushimira umutumirwa wacu ubashe kutugezaho ubutumwa n'ijambo ry'Imana no kugira abantu inama. Yego hari benshi yabwiye, burya bavuga ngo habwirwa benshi akumva
beneyo. Rero wowe bashobora kuba bakozeho wumva ko hari ibitagenda, hindukirira umwami ugaruke kugira ngo nawe ateze amaboko kugira ngo abashe kukwakira. Rero n'ubundi tuzongera tugaruke, mutumirwa wacu tuzongere tugaruke, ndetse hari topic numvishe dushobora kuganiraho yijyanye n'imirimo kugira ngo tubashe gusobanurira abantu tumenye imirimo niki cyangwa se umurimo niki, Kristo umurimo ashobora kuba yaradusigiye n'ubuhe. Rero ibyo tukazagaruka tubiganiraho ubutaha. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Bye bye, tuzongere tubonane ubutaha. Murakoze cyane. Yari Nkunda Abantu Eric, Jonathan TV Show. Murakoze.